Ubuzima bwacu ni impano ndetse n'ingabire twahawe ku buntu. Si ibyo gusa kandi ni umurage wagenewe buri wese kugira ngo awukoreshe ibikwiye. Ariko nyamara nubwo abantu bitiranya ibintu, ubuzima si ukuba umuntu ahagaze cyangwa ashobora gukora ibintu runaka kubera ko anyeganyeza ibice by'umubiri we, ahubwo ni uburyo umuntu akoresha nyine ubwo bubasha afite, noneho akagira ibyo akora. Burya hari n'abariho batariho. Rimwe wumva bavuga bati uriya yapfuye ahagaze, abandi bati yewe uriya ni nyakwigendera. Ese ko ibyo babibwira umuntu uriho babiterwa n'iki? Mu buzima habaho byinshi: kuvuka, kurerwa, gukura, gukora ibikorwa mu gihe umuntu amaze kugira ubwenge, ndetse bikanarangira apfuye. Ibi byose nibyo twita ubuzima. Bityo rero ubuzima ni nk'inzozi. Kwibeshya no kumenya ukuri, urukundo ndetse n'urwango byose bishyingurwa ahantu nyuma y'igihe kirekire, bigashyirwa ahantu mu ibanga, bigatuza kandi nyuma bikazibagirana burundu. Ese dukora iki? Twagakwiye gukora iki? Ese tugomba gukora iki? Nyamara hari n'abitwaza urukundo ngo barimo gushaka ubuzima. Ni ukubera iki? Reka nongere ngushimire wamaze gukanda subscribe kuri iyi channel ya YouTube Imirasire STV, ndetse nawe dukurikira mu bundi buryo ugakunda inkuru tugenda tukugezaho buri munsi. Ariko utarayikanda, niba wibuka igice cya 12 cy'iyi nkuru, urukundo nyarukundo, uko ubuzima bwacu bwahindutse umwanda, uribuka ko cyarangiye ubwo uyu musaza Alikimumakabe yari akirimo kubarira umusore Lucas twatangiranye atubwira iyi nkuru, uko amateka ye n'umukobwa Nora ndetse n'umwana Asha w'uyu Nora yari amaze kwibaruka byari byagenze, ndetse byari byageze igihe bari kwa muganga. Uyu musore Alikimumakabe na Nora polisi ikaza kubirukaho, ariko bagacika berekeza iwabo, aho uyu musaza yari atuye we na nyirakuru. Mbere y'uko umukecuru apfa, bagerayo bagasanga muri iyo nzu hatuyemo undi muryango, bakawurwanya bakawusohora mu nzu, ubundi bakayinjiramo. Uyu musaza Alikimumakabe agasanga uyu mukobwa Nora arimo arava amaraso menshi cyane mu myanya ye y'ibanga. Niba rero warasigaranye amatsiko y'uko ibyakurikiyeho byaje kugenda, uyu ni wo mwanya kugira ngo ubyumve muri iki gice cya 13. Reka nkwibutse ko niba utarakanda subscribe kuri iyi channel ya YouTube Imirasire STV, reba hano hasi ahanditse subscribe mu ibara ry'umutuku, maze ukandeho. Urahita ubona n'akarango k'inzogera kaza iburyo, nako ugakandeho kugira ngo buri uko dushyizeho inkuru ndetse n'amakuru y'imyidagaduro tugenda tubagezaho buri munsi ujye ubyakira kuri telefone yawe mu buryo bwa message cyangwa se kuri email, bukubwira ko inkuru nyine tuyishyizeho. Reka nere kurirwa ngutindira, twumve ibyakurikiyeho uko byaje no kugenda nyuma. Umusaza Alikimumakabe yarakomeje arambwira ati Lucas, mu by'ukuri nubwo Nora yari amaze kuba umubyeyi, ariko mu mutwe yari akiri umwana cyane, kuko iyo aba ari undi mukobwa yari guhita ashaka ibitambaro akisukura. Ubwo nge nka musaza we nashatse icyo gukora, mera nk'umwiyatse, ntangira gushaka ibitambaro ngo mufashe gusukura imyanya ye y'ibanga. Kubw'amahirwe naguye kuri Kotex yari mu gisakoshi cyari aho ngaho, kugira ngo menye ko icyo ari Kotex. Nuko nigeze guhura na Adurice avuye kuyigura igihe nari nkiragira inka zabo. Icyo gihe yambwiye n'umumaro wayo. Lucas, ako kanya nkimara kubona Kotex nese nyifungura, nzaho Nora yari arimo kuramo umwenda w'imbere yari yuzuye amaraso, nuko ntangira kumuhanagura amaraso yose yasohokaga mu myanya ye y'ibanga. Mbonye amaraso agabanutse, mfata indi Kotex ndayimwambika, ubundi nkomeza kumumasa. Byatumye atuza, nuko mubaza niba uburibwe bwashize, ansubiza ko buri kugabanyuka buhoro buhoro.
Nora namubajije impamvu yabyo ambwira ko atayizi, nuko ndamureka sinamubaza byinshi, ariko nsigara ntekereza impamvu ari uko namukoresheje igikomando kandi atarakomera neza, nkeka ko yaba yatonekaye mu nda ibyara, kuko yari amaze igihe gito abyaye kandi akaba yatakaga avuga ko ari bwa mu kiziba cy'inda. Ako kanya nahise musaba ngo abe asigaye mu mwijima gato, nuko yikiriza azunguza umutwe, nubwo wabonaga ubwoba bwamwishe. Ubwo nahise mfata agatodowa nsubira muri salo, mfata cya gitoroshi ndagicana, ndangije mfata agatodowa ndagasubiza mu cyumba nasizemo Nora. Mu kugeramo nsanga arimo kurwana n'amaraso yavaga, nuko ndamwegera mufasha kuyahanagura, nuko ndeba ibinini bye ndabimuha ngo ndebe ko amaraso yagabanuka, nuko ndabimuhereza muha n'amazi yo kubinywesha, nkomeza kumuhanagura. Hashize akanya amaraso aragabanuka, nuko mwambika indi kotegisi musaba kuryama agaramye ndetse afunze amaguru. Ako kanya nahise ncana itoroshi nzengurukiye inzu, nabonaga yarahindutse cyane. Ngeze mu kindi cyumba ntungurwa no gusangamo utwana tubiri, agahungu n'agakobwa, nuko nibaza ukuntu ababyeyi gito batinyuka gusiga abana bangana gutyo mu nzu ya bonyine bakarara batariye. Narebye uburyo baryamye batiyoroshe, ndaborosa neza. Njya mu kindi cyumba nsangamo ibikoresho byinshi bitandukanye n'ibiribwa. Ako kanya agatima kakubise kanyibutsa ko Nora adaheruka kurya, mpita mfata amasafuriya ndayasohokana. Ndangije njya gufata ikibiriti, njya mu gikoni ndacana, nuko nshyiraho isafuriya y'amazi ari nako ntonora igitoki. Amazi amaze gushyuha nerekaho isafuriya irimo igitoki nshyiramo n'ibishyimbo, nuko y'amazi nyashyira mu ibase. Njya mu cyumba mfata ka esuwime ngahereza Nora mubyutsa, ariko guhaguruka biranga. Mbibonye gutyo ndamuhagurutsa mukuramo ikanzu, mukenyeza akayesume hejuru y'amabere ye, ndamusindagiza mujyana hanze, mushakira agatebe, nuko nkamwicazaho mwegereza ibase y'amazi, ubundi ntangira kumwuhagira umubiri wose. Na kotegisi yari yambaye nyikuramo kuko amaraso yari yatuje, nuko musaba kuhasukuza amazi. Nyuma y'akanya gato nafashe esuwime ndamuhanagura neza, nuko njya kuzana Asha nawe ndamwoza. Ndangije mwambika igisarubeti njya kumuryamisha. Nora we narongeye mukenyeza ka esuwime ndamuterura mujyana muri salo, nuko njya guterura igitoki ndarura nzana ku meza, nuko njya kubyutsa twa twana nasanze turyamye ndatuzana, nuko ndatwarura turarya. Nora we kurya byaramunaniye, nuko ndamuterura mwicaza ku bibero byanjye, ndamukikira ntangira kumugaburira mutamika, nuko yabona ndi kumutamika ngewe ntarya akantamika. Ubwo dukomeza kurya gutyo mukikiye. Abana nabo bakomeje kwirira ubona ko ntacyo bitayeho, ntungurwa no kubona batabajije aho papa na mama wabo bari. Nora we wabonaga yacitse intege, yageze aho kurya biramunanira, gusa nishimira dukabashije kurya. Ubwo kurya byaramunaniye, najya kumutamika agahunza umunwa, birangira yihishe mu bituza byanjye. Hashize akanya arambwira ngo imibi irimo kumurya. Nta mugayo yari akenyeye aka esuwime gato cyane kuko kari kagarukiye hafi, nuko atangira kumbwira ngo nyimukubitire irimo kumuruma ku mataka ngo nyikubite igende. Nitegereje ukuntu yari ameze neza, amatako ye yari hanze, mbona ntabivamo, ndamuterura njya kumuryamisha. Ndagaruka mfata bwa bwana mbusubiza kuryama, ariko nkomeza gutungurwa no kubona ukuntu abana batagirira ababyeyi babo urukundo ngo bababaririze. Byose binyereka ko iyo umwana utamuhaye urukundo ari we ukwanga kurushaho. Abana nkibageza ku buriri mbabazi y'ababyeyi babo bagiye, bambwira ko basize babakingiranye mu nzu batazi aho bagiye. Nuko mbabaza amazina. Agahungu kambwira ko kitwa Tony gafite imyaka 7, agakobwa ko kambwira ko kitwa Trey gafite imyaka 5. Abana narabaryamishije neza ndaborosa, ndangije ncyura ibintu byose, mfata amazi akonje nshyira mu ibase ndoga, nuko nanjye njya kuryama. Nk'ibisanzwe Asha twamukize hagati gusa, kuri ubu ho namurengejeho ukuboko nipfumbatira Nora, nkajya nshishamo nkamukorakora ku matama ye meza. Gusinzira sinamenye igihe nasinziriye, ahubwo nakanguwe n'abahondaguraga urugi, gukanguka mbona bwakeye kare. Birumvikana twari twananiwe cyane.
nkimara kumva urwo rusaku nambaye agakabutura kanjye n'agapira, nuko nambara akambambiri zari aho mu nzu, ndagenda nkingura urugi. Rukimara gukinguka abaturage bansamira hejuru bankwinshebana cyane ndetse batangira kumpondagura cyane, nkibaza icyo bampora nkakibura. Abaturage barampondaguye bampindura intere, dore ko bari benshi cyane. Nyuma y'akanya gato nagiye kumva numva ijwi rivuga ngo mube muretse mutica umuntu. Kubura amaso mbona hinjiye umugabo ufite igipfuko ku mutwe n'undi mugore bari kumwe n'undi mugabo, baza bansatira aho nari ndyamye. Nuko umugabo wari upfutse aravuga ati bwana muyobozi, nguyu watuvogereye ngewe n'umugore wanjye akaturaza hanze rwa ntambi. Umuyobozi yahise avuga ati niko sha, kuva ryari mwigira amabandi mukaza kwangiriza umudendezo w'abaturage? Ndamusubiza nti ahubwo mumbarize uwo mugabo impamvu ajya gushimuta inzu itariye akayituramo. Umugabo ahita avuga ati urabona, oya nako none se nyine iyi nzu si yanjye, kandi niba muri n'abashyitsi ntabwo tubashaka. Nahise mvuga nti njye nigeze nkubwira ko nje kugusura se? Umuyobozi yahise avuga ati none se uramara iki mu rugo rw'abandi? Ndamusubiza nti muyobo, ninkubahuka umenye ko ari wowe wa mbere nubahutse, ubwo urareba ukabona ndi umusazi waje kuvogera abandi. Mumenye ko aho iwacu ahubwo uwo mugabo mufate asobanura uburyo yagiye kuvogera inzu, ibyarimo bakabijugunya. Umugabo yahise avuga ati nyine muyobozi, ntiwite ku by'iyima yibo bivuga. Nahise mvuga nti nta kibazo mfitanye nawe kuko sinkuzi, niba ukunda abana bawe genda ubafate mumvire mu nzu. Umuyobozi yahise avuga ati Rafayeli, iyi nzu ni iyawe? Wowe uremeza ko ari iyawe gute? Mwembi mushaka ibyangombwa, gusa we musore nubura ibyangombwa inzu turayisubiza Rafayeli wari usanzwe ayibamo. Ako kanya urubanza rwahise rutangira bushya, twembi tubura ibyangombwa. Urubanza rwarabaye, twembi tubura ibyangombwa turabibura, ariko bikaba amahirwe kuri Rafayeli kubura ibyangombwa, bituma njyewe ntegekwa kuva mu nzu. Sinzi iyo nakuye amahirwe. Wa mukecuru witwa Tanaziya wari inshuti ya nyogokuru arahaguruka avuga uburyo yabanaga na nyogokuru, byamuviriyemo kumugirira icyizere akamusigira bimwe mu byangombwa byose. Nuko aravuga ati mwana wanjye Rafayeli, nubwo uri umwana wanjye nibyariye, ihangane uve muri iyo nzu uziyubakira iyawe, kuko ufite nyirayo ari we uyu mwana, kuko nyirakuru ari njye yagiriye icyizere akabinsigira, kuko umwana atari yagakuze. Ubwo Atanaziya yamaze kuvuga gutyo, nuko ampereza ibyangombwa by'inzu mba ndabitsindiye. Urubanza rwararangiye, Rafayeli n'umugore we basigara bifashe mapfubyi nk'inzererezi. Nuko ndagenda mu nzu nsanganura ari konsa umwana, dutangira kuganira. Ba Rafayeli baza gufata bimwe mu bintu byabo, nuko ubuzima burakomeza. Nora mubumburira igitabo cy'amateka y'ubuzima bwanjye, akimara kubyumva aranyihanganisha, nuko ansaba ko namwemerera akamba hafi, ibyacu bikava kuri mushiki na musaza akambera akabavu. Nuko nibuka umukunzi wanjye Adurise nabuze, kuko nagiye niwabo nsanga barimutse, byatumye icyizere cyo kuzongera kumubona kiyoyoka. Birangira njye na Nora duhanye isezerano ridashira ryo kubana karamata, tubana nk'umugore n'umugabo. Buri munsi nkinjira muri paradizo ye n'imbunda, ngiye kumucungira y'umutekano, kuko narasagaye amasasu y'urufaya. Ndasa umwanzi naruha nkaryama, akamfureba anshimira ko namurindiye umutekano neza muri paradizo n'imbunda yanjye nziza. Bugacya njya muri ka gasentere gushaka umugati, rimwe na rimwe nararonkaga, ubundi ngataha amaramasa tukaburara, ariko ibyo ntibyatubuzaga guhora twishimiranye. Lucas. Nora twabanye imyaka 2 muri ubwo buzima bugoye, nirirwa nikorera imizigo, bakampemba ntica ntikize, ngataha ngasanga yanshyuhirije amazi, nkajya muri dushe, nava yakatugaburira njye na Asha, twarangiza akankorera ka massage, bikarangira dusomana ari nako dukoranaho umubiri wose, bikarangira twisanze turi kuryohereza mu mazi yo muri paradizo. Nora yari mwiza wese, noneho wagera kuri paradizo bikaba ibindi bindi. Lucas. Nora yarankundaga cyane, byatumye afata gahunda yo kunyigisha gusoma no kwandika. Nyuma yo kumenya inzira y'ubuzima bwanjye naciyemo, ko ntigeze nkandagira mu ishuri. Nora yari umukobwa w'umutima, ukunda abantu agafasha abafite intege nke, yari umukobwa wizihiye bose. Nora
yakundaga byisumbuyeho umwana we w'amateka Asha. Ni ukuri ntabwo yifuzaga icyababaza umwana we kuko yaramukundaga birenze urugero. Ushobora kwibaza impamvu ntabyaranye na Nora. Impamvu ni uko mbere y'uko ava ku kiriri bamuteye urushinge rwo kutabyara rw'imyaka 5 kuko bangaga ko yazongera kugwa mu mutego bakamutera indi nda. Lucas: Nora twabanye neza, avamo umugore mwiza agahora ashaka icyanshimisha njye na Asha, bigatuma nkora cyane ngo mushimishe. Ibyo byo gukora cyane nkorera Nora byaje gutuma ntangira kujya njya kwiba ngaterura boro, ariko ngatinya kumubwira ko ibyo nzanye ari byo nibye. Nawe agakomeza kunshimira ubutwari bwanjye bwo kumwitaho cyane, kandi ntacyo arusha abandi, agahora ambwira ko azabinyitura, nanjye nkamubwira ko nta yindi nyitunano mukeneyeho uretse kumfata neza akankunda cyane nk'umugabo we, ubuzima bugakomeza. Lucas: umunsi umwe ndabyibuka bwari buke Asha yuzuza imyaka 2, nagiye gushaka amafaranga ngo tuze kumukorera akarori gaciriritse, ariko twishimira imyaka 2 yujuje. Ndabyibuka bikambabaza. Icyo gihe bwari bwije nta n'igiceri cya 5 nkoreye, nuko nibaza uburyo tugiye kubura uko dukora ikirori cy'isabukuru ya Asha. Noneho nibaza ukuntu tugiye kuburara ku isabukuru ye. Ubwo nari nihebye, mbona bunyiriyeho, nabuze byibuze na boro nterura. Sinzi ukuntu nabonye umugore arimo kubika ibifaranga byinshi yaramaze gucururiza bikira mu isakoshi. Ku mutima ndivugisha nti reka mbimushikuza ubundi nsezere ubujura n'ubwambuzi burundu, ahubwo nanjye nikorera ka business. Nuko wa mugore ndamucunga neza ndayimushikuza. Abagore nawe urabazi, urusaku rwabo yarabatabaje, banyirukaho baramfata. Kureba bamfashe bari Kingsley, Grey na Gadi. Ubwo barayinshikuje nabo barayirukankana barayiba. Abaturage baraza barampondagura, mbonye bankubita nk'abica inzoka, nirwanaho ndwana inkundura. Mbonye mbangabanyije ndacika ndiruka ndabacika. Mu kugera mu rugo narabonye ukuntu nuzuye ingoma n'ibisebe. Arandirira, arangije arihanagura, nshyuhiriza amazi, atangira kunkanda. Uko ankanda akavuga ati kuva ejo nzakuruhura. Ubwo yakomeje kunkanda avuga ko azanduhura, akandwanira ishyaka nk'iryo namurwaniriye. Sinamenye igihe nasinziriye. Nakangutse mu gitondo ari Asha urize, mu gukabakabaho nararyama kugira ngo mukangure yonse umwana. Nsanga Nora ntawe uhari. Reka nkubwire ko igice cya 13 cy'iyi nkuru, urukundo nyarukundo, uko ubuzima bwacu bwahindutse umwanda, ari aha tukirangirije. Niba rero usigaranye amatsiko y'uko ibyakurikiyeho byaje kugenda, ntuzacikwe n'igice cya 14. Reka nkwibutse ko niba utarakanda subscribe kuri iyi channel ya YouTube, reba hano hasi handitse subscribe ukandeho, kugira ngo aribwo buryo bwonyine buzajya bugufasha kubona inkuru bitiriwe bikugora. Imana ibahe umugisha, ndabakunda cyane.